rero hano twatirimo tuganira ku nsanganyamatsiko igira iti ese koko ngo nta mukobwa ujya kwa nyirabukwe batajya kumupresenta cyangwa se kumwerekana ngo nta n'umukobwa yemereye kujya kureba nyirabukwe cyangwa se guhura nawe ngo atamushyiriye impano ngo kirazira ibyo bintu mwari mubizi mwe utubwire ngo by'umwihariko umukobwa nta mukobwa ugomba kujya kwa nyirabukwe batagiye kugira kumwerekana cyangwa se ngo ataramwerekana nta nubwo ajya guhura na nyirabukwe baba baramwerekanye bagiye kumwerekana cyangwa se baba baramaze kumwerekana ntagomba kujya kwa nyirabukwe atajyanye impano ashyiriye nyirabukwe no kumusura wapi jya kumusura umushyiriye impano umushyiriye impano yes eh impano utayijyanye ngo ni ikibazo ngo kirazira ntabwo ari wabiki udafite amafaranga ufite tike gusa ngo nagomba kujya utajyanye impano eh ibyo bintu mwari mubizi uzajya kwa nyoko kutajyanye impano wahita baguca ari igihe uhura byo n'ababyeyi bafite imyumvire nk'iyo wowe turiya muhungu ntuzamugarura cyangwa uriya mukobwa ngo ntuzongere kumugosa uzongere kuba namushodekana mucubye ariko ni byiza kuganira nanone hari n'ijambo bakoresha barambiwe agakupure gakungukanye turagahaza mwirirwa mupostinga mwirirwa musohoka murakundana mwirirwa mwandikana impeta kuki mutabana mu kuguma hello hi Rwanda mumeze gute good people muraho neza muraho amakuru fiyo meze ute se meze neza meze fresh. Yes, twagarutse mu kiganiro cyacu ni Ruganze turicariye ahantu turavuga tuti kuki tutababwira akantu k'ingenzi kari kudukirigita tukakaganira. Hari topic fiete yararimo ambwiraho numva nibishya mu matwi yanjye. Kira bintu nibishya n'ubwa mbere byumvishe. Muraje butubwira uko namwe mu byumva hanyuma turibishye. Ariko kubera ibyo bintu ngo by'impano nta mabukwe ntabwo ari mugenzi wanjye ngo ndamushyira ji arayimushyira ariko ji ariko nayo ifite ukuntu iri isirimutse ntabwo atanda ndamushyira kasa na jinja ariko mabukwe ngomba kumushyira salama mu kadu kanini kagaragara cyangwa gatobe nyine gifatika none hako kantu ariko wowe nje kugusura nahuye na biswe byiri base nka chapati yes ya topic numvishe ari cyahe mu matwi yanjye yabiro rago biba ya bakunzi bacu kuri MT50TV buri abameze neza ko biri kose muri isanga tubahaye ikaze kuri MT50TV tubashimiye ko mwahisemo gushyira kuri MT50TV muri aka kanya ya muri sanga bamo uyu ni umwanya ubyumvute mu kiganiro Rwanda TV show hano kuri MT50TV nkuko bisanzwe ndi Miss Ruganze muhire psychologist wahaye ikaze nawe ndabishimye Miss Ruganze poetess yes murakoze gushima rero hano twatirimo tuganira ku nsanganyamatsiko igira iti ese koko ngo nta mukobwa ujya kwa nyirabukwe batajya kumupresenta cyangwa se kumwerekana ngo nta n'umukobwa yemereye kujya kureba nyirabukwe cyangwa se guhura nawe ngo atamushyiriye impano ngo kirazira ibyo bintu mwari mubizi mwe utubwire ni ibintu bishya nibyo koko se ahantu Miss Ruganze yabikuye se ninde wabikubwiye umukecuru oya nshaka najya kubimenya gusa nabyumvisha ahantu byaguciye mu matwi ni ukuvuga ngo nta muhungu niko umukobwa pito ngo by'umwihariko umukobwa nta mukobwa ugomba kujya kwa nyirabukwe batagiye kugira kumwerekana cyangwa se ngo ataramwerekana nta nubwo ajya guhura na nyirabukwe baba baramwerekanye baba bagiye kumwerekana cyangwa se baba baramaze kumwerekana ntagomba kujya kwa nyirabukwe atajyanye impano ashyiriye nyirabukwe no kumusura wapi jya kumusura umushyiriye impano umushyiriye impano yes eh impano utayijyanye ngo ni ikibazo ngo kirazira ngo ni ntabwo ari cyo wabiki udafite amafaranga ufite
ufite tike gusa. Ngo nago mu kunyeta ya impano. Eh. Byo bintu mwari mubize. Ariko hari ibintu bigiye biriho nyine byo mu mico. Twiyoze no kugenda dukora ku bintu by'imico, ibintu by'imico. Mabona ngiye ibintu by'imico n'imyemerere ibiriho hari gihe yangiza ibintu by'umwana. Hari gihe wenda ntazajya gusura amabukwe kubera ko ntafite amafaranga 15 byo kumugurira igitenge cyiza. Eh ari byo ta kandi wakabikoze. Kandi nakagiyeyo. Eh. Ariko kubera ibyo bintu by'imano. Ako ngako. Na mabukwe ntagari mugenzi wanyu ngo ndamushyira ji. Ana yimushyira ariko. Jiri ko nayo ifite ukuntu iri isirimutse. Eh. Nema ugatanda ndamushyira kasa na ginger. Ariko amabukwe ngo bakumushyira salama mukara kanini kagaragara cyambata cyangwa samata cyagatobe nyine iki gifatika kafanta none hako kantu ariko wowe nje kugusura nahuye na biswe byiri base nka chapati ridaza ya impano zo guha mugenzi wawe zibazo ni ibintu bira biri simple ariko no kumuha icyubahiro noneho mukuru amfise mwa kubyariye umuntu yese ni umuntu mukuru urumva bagombye icyuba biba nyine ari ibintu bisaba kuba ari ibintu washyizemo control nyinshi nyine wabihaye umwanya bikaba ari ibintu nyine na cyakiri bavuga ati wow icyo kintu none cyo kuvuga ngo nta muntu ngusura ngo nyirabo kuba taramwereka ugiye kugusura ugiye kumusura sahubwo ariko kukwereka nabwo nyine ubwo ugiye bakujyanye bagiye bakujyanye bari kugupresenta ajyana impano none se byo birakunda basi kuvuga ngo tugende nureze nyine bamukupresenta mutahu cyo kukwereka ababyeyi nkagenda nkahita mbabwira ati rero n'umukobwa turakunda ni ibyo ngibi byo gukwerekana gutyo cyangwa no kukwerekana mu muryango kugupresenta umuryango wose buri avuze gukwerekana umukobwa mu muryango ntagari kumushyira mama wawe na papa wawe buriya ngo hazamo baba banyugusenge hakazamo banyukoromi basogo ku nyine umuryango wose mbese urumva bikomeye ariko mbo ushobora guhagurukana n'umukunzi wawe batugiye gusura ababyeyi banyu ukagera iwabo wenda n'ubwa mbere wababonye ati mama papa nimba bombi bahari cyangwa se nimba ari umwe hari umukobwa cyangwa uyu muhungu dore turakundana hari ababyeyi batanategereza bashobora kuvuga ati none se ko ujya ugendana n'abantu benshi uyu mushyitsi we ko tutamumenya akahita bagufasha kumupresenta ariko n'ubundi nta muntu wajya iwabo gusa nakujyana mu rugo bakakubona gutyo gusa nkabwira ati ni inshuti niyo utabivuga habibona niyo utabivuga atabivuga ati tisha naratoranye ati wabimenye kanaka tibaje umukobwa tihaje umukobwa tiburiya kabaye turazinyweye tizwinerane nubwo burani vuba tukazima kuko nyine buriya iyo nyine abantu benshi bazi ko iyo wenda bakupresanse muri famiye uba umeze gutya buri hafi bahita batangira kurigata imyunyu bakayigura ku bwinshi kugira ngo bazabone uko banywa kandi hari umuntu nyine bashobora kandi hari uwo bapresanta n'imyaka itanu ishize ariko nibyo byiza ubona atari byo byiza kuba nyine kuba wamenyana n'ababyeyi b'umuntu ukundana kugeza igihe muzabana hari ikibazo se kumenyana na azi mu gitegereje nyine igihe mwasetinze muzabana kuba muciringa n'ubundi nk'umuryango se bitwaye kumenyana n'umuryango ni byiza pe gusa ariko nanone gutinda nabyo ntago ari byiza araramirwa kavuga se bari mu biki aho ni cyaba byaragize njye mba mbona rero ibintu byiza wamwerekana wenda kugira habamo ikibazo mbere y'uko mubana urugero wenda ukundanye n'umukobwa cyangwa se n'umuhungu bibaye ngombwa ko ababyeyi banyu hari icyo bagufasha wenda tuvuge ngo urarwaye bibaye ngombwa ko ukenera nk'umuntu ukurwaza cyangwa se bibaye ngombwa ko hari uburyo bagira intervention bashobora kuba bagira ikintu bakora
ku kintu runaka gishobora kuba wenda bashobora kubafasha kuri kapo yanjye kuko biri kose kuba bamenya ko hari umukobwa cyangwa umuhungu mukundana rego ushobora no kujya kumusura ugatindaye kandi utahi wayo ugomba kujya wamenya agacuhindiramo mbese ngo ubona agiye ngo umuhungu I don't know. Turagiye ku mazi tukoza karuri bagatashye amafoto post ku rutoki haciye mu mwaka umwe ibiri ehe cyangwa se wamugana ibyo mukaba mumufasha ako kantu akakwambika ya meta ya fiancae noneho mukidegembya babizi ko hari umuntu wambitswe impeta niba babizi bamaze kuvuga ati yakwambitse impeta kukwambika impeta ugakomeza ukitereka ahangaha ntitubishaka ariko se mutabana muragura iki ariko reka turebe bya nyabyo urumva nawe reba ububizi ko umuhungu mukundana cyangwa umukobwa mukundana muri gushaka amafaranga uzi n'ahantu muhagaze wenda iyo pressure y'ababyeyi turayumva ariko se nawe wabyemera kuhita wihutira gutyo mutaragira na adresse mugira hari uburyo bwo kubihandura yenga ashaka kuvuga ngo reka mbe ngwambise fiancée nawe dushaka ibiceri Nyuma nundi tuzabana tuzakora ubukire. Mwese uje ku propose nambike iyo meta. Cyangwa se muhitemo na kwandika cyane. Habura imyaka 5 ngo tubane. Yego. Babarira. Nyambe wenda azaye kwambika wenda habura nta mezi. Wenda tujye mu murenge. Eh. Ah, bundi sibye bya. Ubunate uba mu murenge. Nyine byose ni ubundi. Eh. Uri kuva mu murenge. Oga tugenda. I'm going to go to the house. Noneho abakristo bagenzi bawe bashobora kuvuga bati ko nta mariage mu rusengero tubwo basigaye babana rero ngo nuko bategeka tubwo nyuma y'itorero turabaciye kandi wenda mutegereje ko muntu uduceri ngo mukore wenda muri gushaka ishu duceri two kugira ngo nyene mukore ubukwe tuzabone itente twicaramo ariko nanone uburyango yisezeranye n'umuntu imbere y'amategeko hanyuma mubane ufite uburenganzira bwo kujya mu rukiko ukamurega ubugabo wanjye twasezeranye imbere y'amategeko nta kintu ntago biri kujya mbere by'ubugabo n'ubugore nzi nta kintu nzi yarambwiye ngo tube dutegereje ndarabyo ariko n'ubwumvikane bugomba kubiganiraho mubiganiraho kandi ubundi mutege kumwe yashize umwaka ashize umwaka n'amezi atanu mubiha umurongo mushoboye mukomeze mukundane muzakore kumwe wenda hashira amezi atatu n'atanu mugire ibyo mugira bijye mu mukora uruko munabane kuko ubundi depense n'izivuga rero n'ubundi nyine iyo mwasezeranye muba mwatangiye kubana niyo mpamvu akenshi mwagiye mu murenge akenshi bisaba ko mufata uko community bifata uko mwebwe mubifata uko amategeko bifata mukabihuriza hamwe mukaganiraho mukareba igikwiye iyo mwabihuje ntago mwita kubya kuko cy'abandi babasaba whatever mwasezerana haje za ku kwezi kumwe ahita musezerana byose bikarangira ku kanya iyo mubiha umurongo bitewe n'icyo mushaka Ya topic ya batubwire ubuntu batumva batubwire ubwo mva nabwo aho bari babiganireho ya bwabo ya bwabo
wayizanye eh gusura topic yageraga ngo yageraga itese eh topic yageraga ngo nta mukobwa ngo yemere kujya kwanyira ubukwe batagiye kumwerekana kumwerekana ngo nta n'umukobwa ngo yemere kujya ngo gusanya ubukwe ngata mushyirenge impano ngo kirazi ibyo bintu ni imyumvire nta n'ikintu byica uzaje kwanjye ko kutajyanye impano wataraguca ari cyo uhora byo nababyeyi bafite imyumvire nyiye aya turi amuhungu ntuzamugarura cyawe ya mukobwa ngo nuzanye ku mugoso nzanye kwa namushodekana mu cubye ariko ni byiza kuganira nanone hari ijambo bakoresha barambiwe agakuple ngagakungukanye turanga hey nirwa mu postinga nirwa musohoka murakundana nirwa mu mwandikana impeta kuki mutabana mu kugura bana urabuye ngukanye turakarambiwe sinzonye kubona we kubana nabo ni mubane bive mu nzira cyangwa we ucare mu rugo ntako byoroshye batubwire nabo ukuntu babyumva ivyo bintu mwari mubize ubiganireho mwumva ko byiwanyu byifashe reka twebwe tugane ku musozo wacu w'ikiganiro cyacu twagira ngo nabwo tubasangize ibintu nk'ibyo ngibyo ni imyemerere ushobora guhura n'umuntu ugasanga bayigenderamo uzamenye uko witwara nyamuneka uzibuka agatenge ujye kwa nyoko bukwe ushyire mama w'umukunzi wawe atatazakunyuza meji nako buriya kujya gusura ariko ni ngombwa kugira ariko ngiye buriya kujya gusura abantu ubashyira kare uretse ubukene usibye wenda no kuba nyine wifite ikibazo umara kujya hano rero utajyanye akantu basi n'umugati nyine mbona nabitse nabikenewe nabikenewe ako iyo ujya hano ufite akantu bakiri bahomba byibuze nawe utuje utekanye cyane cyane iyo uri na mushya ari ubwa mbere bagiye gukubona wenda bumaze kumenyerana hari igihe kubera ubukene wajya unyuzamo babwira ati rero ndakennye ntimutegereze ko ndi bubazanira akantu kuko mwaba mumeze kumenyerana ariko umuntu ugiye guhura nawe bwa mbere mushyira akantu k'impano shyira impano sinakampano impano mushyira impano rwose nta kibazo azirongaze mu biganiraho ukamenya icyo bakunda ukamenya imyumvire n'imico yabo uriya gukundana n'umuntu ukamenya n'imico n'imyumvire y'iwabo ni byiza kugira ngo hari ababa basenga banywa amayoga batanywa amayoga ibyo bintu bimenya muganira n'umukunzi wawe kugira ngo umenye ukuntu mujya muzajya mubihuza neza kugira ngo ntazajya gusura kwa mabukwe muri hango ari abarokore cyangwa se bambaza ati twakiriza iki nka tanu sindashaka whisky kawayini gakuru kawayini koroheje kandi ubwo bagira amazi bagira fanta bagira amata bagira n'utuji n'umutobe batangira kuzana ibintu bya wayini atakurya karatiubundi wamutoragura turiya mukobwa uriya mukobwa ahantu umuzanye arahanze mwabanje kumuganira uriya niwe mukobwa mukunda uriya niwe mukobwa unzaniye amayoga uyu uriya mukazi hano uzaniye amahungu yo kuzankoraho zankururira ati ngaho genda umugurire mwana genda umugurire zizamuye zanga bise bipfa guys urumva ko ni ibintu bikomeye muri saro genda umugurire za wine mugashwana umwe muganire taraca kabiri hey birakomeye ngayo nguko fiereka dusoza kandi mbese ko nabonye ntazi n'ukuntu ameze ni umukobwa utangiye kwaka inzoga hano hari bwa cyajyana na mushyabura ntajya na ziraramo tugura n'abanye bakazanzana zabaga wifashe tindara kubwiye sha mu biganireho namwe aho muri mutubwire muri comment guys murumva ko ni topic twabaza ni nziza ariko mwagira icyo muyibyazamo nyine mu mubano wanyu ariko mwabaza n'abakecuru kabaza n'abakecuru banyu ababyeyi banyu ese koko umukobwa ntagakwiye kujya kwa nyira ko atajyanye impano ese nta nubwo akwiye kujya kubasura bataramwerekana ngo bamwerekane umuryango wose tubwire ukuntu bimeze biti wanyu iyo ngiyo mu miryango mu bice bitandukanye muba muturukamo fiye wakoze cyane wakoze nawe gukorana nanjye reka tubashimire namwe mwadukurikiye muri iki kiganiro ukora subscribe kugira ngo tujye tubana hanyuma ibintu birusheho kugenda neza ciao.
gushinyika.